Ari serious cyane mfite gahunda cyane cyane niko konyine kigeze kandi rwo ndavuga nti ninjije inganya gataragenda ko nabonaga ashaka cyane umuntu uwo kubana nawe ndakumbira kuri brother we akamumbira utuntu twinshi nanjye uko niko yazakumbira ati hari umukobwa mwiza hari yatuziranye kabisa mbona mwaba muberanye aho ndashaka umugore ufite inzara nziza uziko uziko kubuzi neza ko hari umuntu ugukunda kurusha uko yikunda babajijwe icyo buri wese akunda kuri mugenzi we papi avuga ko akunda cyane amaso ya Dorcas amaso papi na Dorcas ni imwe muri couple hano mu Rwanda zikunzwe bitewe n'uko bahuje n'umurimo wo kuririmbira Imana aba bombi bajya kumenyana ubusanzwe Dorcas yari asanzwe ari umufana w'ibihangano bya Papi Clever ubwo ari umunyeshuri yavuye ku ishuri asanga iwabo bavuga cyane inkuru z'umusore mwiza babonye aririmbira Imana ubwo Papi Clever yari yaragiriye uruzinduko mu gace k'iwabo agiye kuririmba atangiye gukoresha indirimbo zo mu gitabo nibwo namumenye cyane ndazikunda bituma menya nize zose ndazikunda abo umuntu rero nkunda ibyo akora ariko tutaziranye nyuma aza kuza iwacu kuri Eglise ariko aza ntahari ndi ku ishuri hanyuma abavandimwe banjye ntashye bazi kumumbwira baramumbwira bambwira n'indirimbo ze bari bamukunze nyine of course nk'umuntu waje kuririmba baramumbwira cyane bamara n'igihe kinini bamuvuga ariko ngewe ndumva sinari namubonye ntago nyine byari cyane ariko bo bari bamukunze cyane baramumbwira cyane nsanga nyine niwe gitaramo umusore mwiza ukunda Imana uririmbira neza Imana mwiza nyine ariko njyewe ntamuzi ntabwo nkumva baramuvuga cyane nyuma rero tuza kuza mu giterane ari we wakoze present worship hanyuma nyine mubona uwo munsi ariko nari ndi muri korari ari gukora present worship ariko nyine ndamubona n'ubusanzwe Dorcas yari asanzwe ari umufana w'ibihangano bya Papi Clever agakunda cyane indirimbo ye yitwa ugendane nanjye ugendane nanjye mwami wanjye mu gihugu cy'umutima wanjye mbere yuko Dorcas amenyana na Papi Clever yabanje kumenyana na murumuna we ari nawe wagize uruhare mu kubahuza mbere gato yuko mubona vis-a-vis nari naramenyanye na Petit Frere we Petit Frere we tumenyanye nyine tumenyana bisanzwe hanyuma rero nza kumenya ko ari Petit Frere we ntabwo haciye igihe nahise mbimenya ko bavukana yahise abimbwira tuguma tuziranye na Petit Frere we nyuma rero Petit Frere we niwe waje kuduhuza twahuriye kuri groupe ya anniversaire ya Petit Frere we kurumva Petit Frere twari tuziranye ariko we tutaziranye nyuma aba inshuti ze ziza kumutegurira anniversaire badushyira kuri groupe nyine bya bindi bisanzwe hanyuma duhurira kuri urwo rubuga rwa murumuna Papi wari inshuti ya Dorcas iyo bahuraga yatangiraga kumubwira ibyiza bya Papi yagera no kuri Papi agatangira gutaka Dorcas urwo rubuga twahuriyeho kuko Musinga twari tumaze igihe nyine tuziranye tunaganira agakunda kumbwira kuri brother we akamumbwira utuntu twinshi akenshi nyine akanansaba kumwandikira ariko nkabyanga urumva umukobwa mpavuye ni gute ubwo nakwandikira nanjye uko niko yazakumbwira ati hari umukobwa mwiza hari yatuziranye kabisa mbona mwaba muberanye yavaga kuza kumbwira nawe akagenda akajya kumubwira yakoze akazi gakomeye akambwira ngo uti mwandikire ndavuga nkamubwira we ntago nshobora na rimwe kumwandikira ntago namubanza ahubwo wowe ugende umubwira nyandikire nicyo kintu gishoboka ariko yari yarambujije amahoro Musinga atama guhema uhora mbwira buri munsi so duhuriye rero kuri urwo rubuga kubera n'uko ukuntu nyine naganiraga na Musinga nawe ari uriho nza gusevinga nimero ye nawe ariko sevinga yanjye ko tutabizi.
tuzo gusanga rero twatangiye kuvugana. Papi Clever yabwiye Ingabire Dorcas kwa mukunda bamaze iminsi bavugana gake cyane, gusa ngo yabikoze ashingiye ku biganiro bagiranaga, anyurwa n'uburyo yahitaga musubiza byihuse. Akibwira Dorcas kwa mukunda, Papi Clever yasabwe gutegereza ijoro ryose unda musubiza bukeye, kumunsi avuga ko adateze kuzibagirwa. Ngiye wateye intambwe nyine hanyuma ndamubwira nti ndagukunda. Ariko tumaze iminsi tuvugana gakeya, kuko ndivugisha halo kabona aragusubije kabona nta kibazo, mwaganira ukabona nawe nyine uriya abakobwa hari ukuntu iyo atakwiyumvamo akunda kurya sini, niko hari undi uhita ubona bangukiye guhita gusubiza. Nuko rero mbona nyine birimo biragenda neza, uko dukomeza tugenda tuganira avuga ni iri jambo ninjye no kurihingutsa byanze bikunze azaryakira tu. Umunsi umwe rero ndivuze nibwo rero nawe yambwiye ati tegereza gatoya, amasaha ngaho ashize ndamubaza nti byaye bimeze bite, umunsi nawe nzabyibagirwa rwose. Ntabwo nasinziriye byari nijoro, ariko mu gitondo cya kare rwose mbona arabimbwiye arambwira ati rwose ndabyemeye. Dorcas avuga ko atatinye gukundana n'umusore w'umuhanzi nubwo yari umufana we, ariko ngo yanamubonagamo umusore utamubeshya, agakunda uburyo agira gahunda cyane ndetse afite n'urukundo rufite intego yo kubaka, byatumye atazuyaza yemera kubana nawe. Yari serious cyane, afite gahunda cyane cyane, niko konyine kigeze kandi rwose ndavuga nti ninjije inganya gataragenda ko nabonaga ashaka cyane umuntu uwo kubana nawe. So ariko mu byo kwizera byo nari niyizeye, nzi ko muzi ko akijijwe, muzi ko adashobora kumbeshya, muzi ko ntashobora gukompeta. Papi Clever ajya gukundana na Dorcas yari amaze imyaka itanu Imana imubujije kongera gukundana, dore ko icyo gihe ngo yari akiri na muto. Njyewe na Dorcas na dukundana njya kumutereta nyine nari maze imyaka itanu ndi single. Icyambere Imana niyo yari imaze kunkura muri relationship nari ndimo, kubera ko nari maze gusa naho nikomitinga cyane mu gukorera Imana. Imana irangije irambwira ngo reka ibi bintu urimo byo gukundana nyine, ko nari n'umwana mu by'ukuri, hanyuma ukorera Imana. So rero njyewe ndi wa muntu uri straight, nubwo ngo ikintu Imana ivuze ita nubahiriza. Ewa nubwo nahise nkatinga connection zose za mpuza no kuvuga ngo abakobwa ngo tujye guteretana n'ibiki, nimarira nyine mu bintu by'Imana. So mu guhura nawe nahuye nawe mfite confirmation y'Imana ko noneho igihe kigeze kugira ngo njye kubaka urugo rwanjye. Ntabwo nari ngiye gukundana na Dorcas ngo tugiye ngo byo kugira, kandi nawe nk'uko nakubwiye nyine umukobwa w'umurokore ufite amadisipurine ye mwiza, tuzi ubuhamya bwiza, nawe ntabwo yaraje ngo hanyuma ngo tujye twirirwa dusohokana ngo twagiye ngo hehe ngo dufatanye agatoki n'iki, twese twari tuzi ibyo tujemo. Uri kubyumva, ikindi yari yarasenze ku ruhande rwe nanjye narasenze ku ruhande rwanjye, hari ibyo Imana yari yarambwiye ku muntu tuzashakana nawe, kandi hari ibyo Imana yari yaramubwiye. So kumubwira rero ngo ndagukunda ni uko nari namaze kubona ibyo bintu, bimwe muri byo si byose nari namaze kubona, noneho nawe afite bike wenda ari kubona kuri njye. Mu masengesho ya Papi Clever yabohokeye Imana maze ayibwira umugore yifuza uko azaba ameze. Njyewe iyo nasengaga Imana nsaba umugore navugaga details zose, ntabwo nzi kubeshya Imana ngo nyibwire ngo none uzampuvuye mu bushake bwawe. No, narayibwiraga njyewe ndashaka umugore umeze gutya, usa gutya, uri mwiza, uri kubyumva, ndashaka umugore mwiza, ndashaka umugore tuzajya nyine tuzajya dutambukana nkumva ndi proud, kandi akaba ari na myiza yaba ku mutima, yaba umugore nyine ufite indangagaciro, umugore w'umukristo, byose narabivugaga nkabibwira Imana. Rero hari utudetails twinshi na dutoya, yewe nkagera no ku nzara, ndashaka umugore ufite inzara nziza.
nago numvaga nakwirarira ku mana ngo nyibwire ngo noneho ngo ibyo zama byose ngozaki eh so rero imana rero yarabimpaye so nkimara kumubona mbona nyine nibyo ngibyo ku iteriki ya 7 z'ukwezi kwa 12 mwaka wa 2019 nibwo Papi Clive na Dorcas bakoze ubukwe bubereye ijisho Nubwo Dorcas yabanje gukunda Papi Clive nk'umuhanzi ku ruhande rwa papi we yarazi ko azashaka umugore utazi ibijyanye no kuririmba Papi Clive avukiye mu karere ka Rusizi yarinze ajya kubana na Ingabire Dorcas wo mu karere ka Musanze atazi ko yabasha kuririmba nk'uko mubona kuri ubu gusa yamubonaga muri korali akagira ngo bamwe mu bakristo basanzwe atazi ko nawe ari umuririmbyi ukomeye muri za details zose nabwiraga Imana z'umugore nifuza ikintu cyonyine ntashyiragamo nuko azaba ari umuririmbyi tujya no kubana twarenze tubana ntaramenya ko aririmba ngo mwumve gutya ari kuririmba usibye kumva ko umuntu aho muri korali nyuma yo gukora ubukwe umunsi umwe ngo ubwo bari bicaye mu rugo bagiye kuryama Papi Clive nk'umuhanzi yafashe gitari aririmbira umugore we undi nawe aramwikiriza bafatanya kuririmba iryo joro nibwo Papi Clive na Ingabire Dorcas bafashe umwanzuro wo kujya muri studio bukeye bwaho urugendo rwo gufatanya mu kuramya no guhimbaza Imana rutangira ubwo nyuma tumaze kubana twicaye muri salo turi kuririmba tugiye kuryama numva turi kuririmbana numva byiraryoshye ahaga ni mu gitondo tujya muri studio nuko byatangiye n'umuryango ukunzwe na benshi bitewe n'uko bakunze kugaragara bafatanya mu gukora umurimo w'Imana ibi babishingiraho bavuga ko biri mu byabafashije kubaka urugo rwabo neza abantu nabo bubaka neza ariko badasenga ariko kuri twebwe twizera ko iyo mubanye musenga ariko kandi muri no gufatanya urugo rugendo rwo kugira ngo mwese mubigendanemo mwese so rero icyo byongeraho ngiye nkunda kubivuga ngo biragoye ko ushobora kuvugana n'umuntu nabi mwasenganye biragoye ko ngiye na Dorcas twashwana ngo tugire ibintu tuvugana byo hirya tumaze gusenga abo bombi babara imyaka igera kuri 4 babana nk'umugore n'umugabo aho bafitanye abana babiri b'abakobwa aribo imfura yabo Ineza Orkin Clive wavutse mu mwaka wa 2020 n'ubuheta bwabo Kairi wavutse mu mwaka wa 2021 babajijwe icyo buri wese akunda kuri mugenzi we Papi avuga ko akunda cyane amaso ya Dorcas nawe agakunda ko muririmbira amaso ko n'undi style ndabizi ko akunda ukuntu ndirimba n'undi yo ndi kumuririmbira ryoherwa uyu muryango w'abaramyi uvuga ko urugo rwubakwa n'Imana kuko hatabayeho Imana urugo rwose rwabo rw'abasenga cyangwa abadasenga rushobora gusenyuka urundo rw'umugore n'umugabo burya rurasa ahantu hose ntihagire wariya no muri aba bantu basenga abarimo ingo zitabanye neza hari ingo zikora ama divorce kandi bakijijwe so ni ukuvuga ngo rero akenshi urugo rwubakwa n'Imana kandi urugo urwo rwose yaba abantu basenga cyangwa badasenga yaba ababyemera cyangwa se abatabyemera ariko urugo rwubakwa n'Imana so rero ni ukuvuga ngo iyo nagiye kurambagiza nk'ubikora nyine numva igihe kigeze hanyuma ndi gushaka noneho ninde twaye ariko nkabisengera cyane kuko hari igihe biba birimo nyine umugambi w'Imana nk'uko twebwe urumva iyo utangiye kuvuga ngo ugiye kurambagiza ntabwo uzi ngo ese mu myaka ibiri bizaba bimeze bite ariko Imana yo yari ibizi ko tuzaba turi no kuririmbana na Dorcas reka mbashimire cyane mwese twabanye mukomeze kunshyigikira mukora subscribe like share na comment bano muri hanze y'u Rwanda ndetse n'abari mu Rwanda mwifuza gutunga ubutaka bwanyu mukabikoreramo ibikorwa bitandukanye mwifuza reka mbabwire ngo igisubizo cyabonetse tubafitiye ibibanza bigurishwa ku mafaranga make mu karere ka Bugesera mu murenge wa Nyamata mu mudugudu wa Murambi ibibanza ni metero 25 kuri 25 20 kuri 25 uko bigiye bitandukanye
ubuso bwa buri kibanza uri hejuru ya metero kare 336. Ni ibanza biteye borne biri hafi y'ikigo cy'Intare School ndetse nahubatse stade ya Bugesera ku muhanda ugiye gushyirwamo kaburimbo. Tugufasha kandi gukora mitasiyo mu gihe cy'umunsi umwe waba uri mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0793 2022 65 72 cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp ikimenyetso cyo guteranya 1787483 20. Ngwino tugufashe ukabye inzozi zo gutunga ubutaka bwawe ku mafaranga make.